Ako paye munsi nana nakubwiye ko ndi bujye muri etide. Oya utaza kumbeshya etide yawe ndayizi. Mu rugo vuba. Wari wabimbwiye se usigaye ugenda ugataha nijoro ndavuze ngo mu rugo. Oya nabikubwiye pa ndajya ku ishuri rwose. None urubyaro rw'iki Mana ndagasa. Ngo zavuga ngo natsinze. Utsindwa ibiki gusa ugiye kwiga. Reba ukuntu wambaye ngo ugiye kwiga. Ngiye ku ishuri bureti. Mu rugo Imana utaza kunsembura wa mwana we. Kandi pana nabikubwiye ni mugoro. Usigaye ujya mu dusore ugataha nijoro kandi wowe umaze kunanira. Kandi paje ukomeza ubimbwira uzatuma njya mu basore. Uzibeshye iryo jose nahita ndigubanye. Nzabajyamo so aho rumatira kubajyamo. Uwo ninde uguhamagara? Si bwa busore mwirirwa muhararanye. Ako pawa yureka. Niko utari kujya ku ishuri ubwo ushaka kugira ngo uzaduseburize ikigo ko? Ni wowe mwarimu se? Urashaka kudutsindisha ibibazo kwe. Abana bari gukora imibare bifasha. Ubwo kabiri guteranya 5 n'icumi. Kanze mwohereze no he. Nangize ngo ari ku sawa mwarimu mutubabarire. Ari kugitaka. Erega simba nkwizera. Uzuyobe ko ari wo mukobwa wenyine mfite. Humura naho nzagukoza isi. Genda ari kugitaka. Ndabanguka pa. That is all. Who is this matter? 70 years old man. And where did this matter come from? Ndahasa minsi umukobwa atakari 90 kitarenga. Wow. Panari ngukumbuye. Cyose kumure umuti. Buriya yari yakugarambanye neza pe. Papa pari yabyanze nenobuze ukuntu umucika ko cyagisaza ndaryamije pe. Urakantu koze ko kumamagara. Buriya ugazinga amasomo garagiye. Zane cyo gikayi hazana hanza. Bana. Ubaze ngo ngiye mu masomo. Ubaze ariko n'ubundi nta masomo. Razayiza ngo ntugira kwiga. Akashere yambye ngo sindinde. Sindinde. Rero no retide mtembangu. Ako n'ubundi sese bitadukora tumangura se. Nza gutina. Naye ndiye mwakoze urabizi. Akubushize rero. Ariko ndatinda. Ubushize ariko navuze ni kabisa. Ariko reka ngubwire. Uyu munsi ndakubaga kabiri. Nabyo gukuba nawe. Ariko nyine tugiye kukubitana no tumangura kuko urabona nanjye nagiye kumakazi. Agiye kuza nyine twabonye karaza nka 5 giye kumukorera udutebe nyine urabizi niyo nkura amafaranga kana ni imisatsi nyine abizi nawe ahantu iva nabyakora uretse tukagenda kugira ngo umuntu ataza gusoza tugasoza isumari imbaho cyumweru cyose amarange hari ikindira aha triplex ndakeka nta kindi kumuroro bimeze bite technicien Kurata se bigenze bite kandi nta kibazo
ari wari uryamye ariko amakuru ni meza. Naje kureba twa dutebe twanjye ziriya ntebe utazibonye hari icyo waho. Imbaho za byarakwiriye n'amatriplex byarakwiriye na twa dusumari natwo wari wambwiye natwo natuzanye ariko nimba byarakwiriye. Wewe uvuga muri makeya by'imbaho n'imisumari kunshusha bikanyafite ikihe kibazo. ngaho mbwira noneho za sheze zareshisha umva rero mubwira ibintu byo gusubiramo ngo uzasheze ngo nibi wowe dore n'ameza ya tablet hano rero n'ubundi nandabizi nawe renika sibyo ari umwana waje kunzura umwana nyine kandi kumva ubu ngubu udukomangiye impamvu ubona mfite ko tumaze kugira rimwe ryonyine ubu mwana ko tumaze kugira rimwe ryonyine arimo ko tumaze kugira rimwe ryonyine rero intebe zawe nazikoze neza wimbwira muri vuba ugende ngumeze gahunda zanjye ngiraza ko kurebera dukore ka dovini ngo cyane kirimo ntanda ndabyumva nyine ariko bigire vuba ubwo natinze mama ubwo namwe rero iyo mutari nyine ngaho bigire nyine umbwire nimbaho zingano nimbaho 15 ishyira umutima ku kazi umwana ntabwo uri buze kumurya hari ubundi nawe wasetsa rwose ntacyo gira tonde ariko intebe zanjye zengeze urute umwana urimo hano ntacyo ko wanareka no kumurya ariko intebe zanjye nkaziwe ibintu mwigira intebe imbaho isheze n'ameza n'igitanda ibihumbi muri soma yanga nanagoye 15 akashe nawe uranimbira waje kwiga hano waje kwiga wino hano ikise hano waje kwiga mana ninde uko matako mu byacu murayicaye ni papa wawe ikise oya ngwino hano uyu ni mwarimu wa hehe nari kwiga God have mercy upon us. Wiche.